iki kibazo ntabwo ari ikibazo gitangiye vuba, ni ikibazo kimaze igihe. Ubu ni inshuro ya gatanu iki kibazo kigaragaza mu buryo bw'intambara. Murumva rero ko atari ikibazo gitangiye uyu munsi, si nabwo bwa mbere tukiganira hano, n'ibindi bihe twigeze kukiganira n'inteko. Bwa mbere niba twibukiranya neza, intambara y'96 u Rwanda rujya muri Zaire icyo gihe gucyura impunzi. Icyateye ibyo bibazo n'ubu kiri mu bitera ibibazo dufite uyu munsi. Icyateye intambara y'98 yazanyemo ibihugu byinshi byo mu karere, u Rwanda rukisanga muri ibyo bibazo. Ni ikibazo kimwe nacyo kidatandukanye n'igitera ibibazo by'uyu munsi. Intambara z'umutwe witwaga CNDP zatangiye muri 2006 kugeza 2009. Ni intambara zifitanye isano zatewe n'ibitera ibibazo by'umutekano mucyo dufite uyu munsi. Intambara za M23 za 2012 kugera muri 2013 ni intambara zatewe n'ibibazo n'uyu munsi bihari. Iki kibazo ubwite tuvuga uyu munsi ni ikibazo cyatangiye 2021 kikaba kigejeje iki gihe 2025. Ubwo rero ni inshuro ya gatanu rero hari cycle y'ibibazo biteye gutyo, kandi byose bishingiye ku mizi ibitera imwe, nta tandukaniro. Icyo umuntu yakwibaza ni impamvu ikibazo kivuka mu myaka 30 kikaba inshuro 5 ntikibonerwa umuti, ntikibonerwa igisubizo, ahubwo kigacumbikishwa kigakomeza kivuka kandi gishingiye ku bibazo bimwe. Aho niho nicyo kibazo cya mbere umuntu yagombye kwibaza. Ariko hari abatera ibibazo, hari ababa banakwiye kubikemura, hari n'abibazo bireba. Ari icyo gihugu ibyo bibazo biturukamo, ariyo yabanje kuba Zaire, nyuma ikaba Democratic Republic of Congo. Buri gihe ibyo bibazo mu burasirazuba bwaho niho ibibazo bituruka. Icyo gihugu nicyo gihora kiri nyirabayazana. Akarere turimo ni akarere ka East Africa, ni akarere ka SADC. Ibyo bihugu usanga byose bihuriye mu kibazo, ariko turi na part ya international community. International community nayo, imiryango mpuzamahanga nayo ibifite uruhare rwo gukemura ibyo bibazo, kandi ibijyamo ikagerageza no kubikemura nubwo itabikemura neza. Akaba ari niyo mpamvu kudakemuka neza ku bibazo ari nayo mpamvu bikomeza bikurikirana bigaruka. Ugasanga buri gihe turi muri cycle y'ibibazo bimwe by'ikibazo kitarangira. Ubundi imizi cyangwa se root causes, imizi y'iki kibazo ishingiye ku bintu nka bitatu. Icya mbere, hari amateka y'ubukoroni. Hari amateka y'ubukoroni twese tuzi, yakase imipaka ititaye ku bantu uko batuye n'amoko yabo n'indimi bavuga n'imico yabo, ku buryo ubukoroni bwakase imipaka y'ibihugu butitaye ku batuye ibyo bihugu. Ibice binini by'abanyarwanda bivuga ururimi rw'ikinyarwanda, rufite umuco w'ikinyarwanda, barukatira baruha ibindi bihugu. Igice kimwe kijya Bugande, igice kindi kijya muri Zaire cyangwa se muri Congo.
ibyo ntibyakabaye ikibazo ubwabyo ubu ngubu biteye ikibazo ariko ntibyakabaye bitera ikibazo impamvu bitakabaye bitera ikibazo nuko n'ibice byakase bikajya mu Bugande ariyo Gisoro nta kibazo irigira itera abanyagisoro ni Abagande bavuga Ikinyarwanda bafite umuco wa Kinyarwanda bagenderana n'u Rwanda bashyingirana no mu Rwanda nta kibazo bibateye nta kibazo giteye ni ukuvuga ko icyo kibazo mu gihe Ubugande ubwo bufite abanyarwanda kandi bukaba nta kibazo biteye ntabwo byakagiteye no muri Kongo ariko bikaba ariho bishingiye ku buryo muri Kongo kuva muri za 60 kujya muri za 80 90 nta munsi n'umwe hatigeze habaho deba no gutera ibibazo abo banyarwanda bavuga ko atari abene gihugu buri gihe ikibazo cy'ubwene gihugu kigakomera ndetse n'abazungu barabyanditse hari inyandiko nyinshi cyane zibivuga mu nama y'abakuru b'ibihugu iherutse muri Dar es Salaam President Museveni we yarabyivugiye ati nta utazi ko ibice byose by'u Rwanda byabambuwe n'ubukoroni ati niwanjye birahari Gisoro yaje muri mu 1910 ati n'ibice bya Kongo bya Rutshuru na Masisi byambuwe u Rwanda ati nta muntu utabizi icyo ntabwo cyakabaye ikibazo kiba kubera iki abantu bahora ku nkeke bikavamo ikibazo cy'umutekano mukeya ibyo ngibyo bituruka ku kindi kibazo cy'umuntu yavuga cy'ubuyobozi hari ikibazo cy'imipaka ariko hari n'ikibazo cy'ubuyobozi bw'igihugu cya Zaire yaje kuva mu Kongo igihugu cya governance cy'ubuyobozi ni ikibazo gikomeye cyane ku buryo nacyo kiri mu bituma haba umuzi ukomeye cyane w'iki kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo kuva yaba independence yagira independence kuva Lumumba agiyeho akaba prime minister nyuma y'iminsi 16 gusa Kongo yatangiye kugira ibibazo icyo gihe uwitwa Moise Chombe yafashe Katanga arayikata ashyiraho bank notes uwitwa Albert Karongi yakase Kasai ayigira independent ayigira igihugu uwitwa Mbumba akata Kisangani icyo gihe Kongo icyo yakoze yiyambaje amahanga yiyambaza amasenarizi bazana abamasenarizi bitwa Bashikaramu Robert Shikaramu araza abamasenarizi baraza batangira kurwanya abo bose bari bigumuye murumva rero iyo tuvuga uyu munsi Kongo tukavuga intambara zirimo amasenarizi ntabwo muri Kongo ari uyu munsi no muri icyo gihe za 60 bari bahari baraje bararwanye muri Katanga bararwanye mu burasirazuba bwa Kongo abo Bashikaramu ndetse banahunga bahungiye mu Rwanda ni Kayibanda wabahaye inzira ubwo murumva ko ibibazo bifite imizi miremire kuva icyo gihe rero mu burasirazuba bwa Kongo ntabwo higeze hagira umutekano kuva izo ntambara zose zabayeho harimo iza Laurent Desire Kabila muri za 60 harimo iza Che Guevara muri za 60 icyo gihe uburengerazuba bwa Kongo bwagize imitwe yitwaje intwaro yitwa Mayimayi zikagenda zihindura isura zihindura ibyo zirwanira bitewe n'ibihe n'ubuyobozi buhari ariko phenomenon ya Mayimayi ntabwo yigeze iva muri ibyo bihugu muri icyo gihugu yashinzemo imizi n'uyu munsi turavuga ko harimo imitwe igeze muri 250 yitwaje intwaro iyo mitwe iyo tuyivuga uyu munsi hari igihe dutekereza ko iyo mitwe ibayeho uyu munsi iyo mitwe ibayeho kumara imyaka hafi 60 ariko ikagenda yiyongera cyangwa igabanuka bitewe n'ibihe cyangwa ikagenda ihindura ibyirwanira rero ikibazo cy'imiyoborere cyangwa cya governance muri Kongo ni ikibazo
nacyo gifite uruhare runini cyane mu bihabera mu kibazo cy'umutekano mukeya gihari. Ikindi kibazo cya gatatu ni uruhare rwa international community international. International community nayo ifite uruhare runini cyane muri ibi bibazo byose bibera muri Kongo. Icya mbere muri iryo kwatwa ry'imipaka ni international community niyo yicaye Berlin 1884 ikata imipaka uko yishakiye igabanya abantu. Icya kabiri international community niyo igena ayo mategeko mpuzamahanga n'iki byose, ariko international community yagiye UN yagiye muri Kongo kuva 1960 n'ubu ikiriyo igabanuka ikiyongera bitewe n'ibihe, ariko imiryango mpuzamahanga yakomeje ibayo. Ikindi cya kane gisembura cyangwa cyasembuye iki kibazo cyo mu burasirazuba bwa Kongo ni ikibazo cy'impunzi zari ziganjemo abasirikare n'interahamwe 1994. 1994 abakoze ubwicanyi hano mu Rwanda, abakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda bahungiye ahantu hatandukanye. Hari abahungiye muri Tanzania, hari abahungiye Burundi, hari n'abahungiye benshi muri Zaire. Abahungiye muri Zaire icyo gihe bahunganye ibikoresho byose by'intambara, logistics zose, ibikoresho by'intambara byose barabihunganye. Bageze muri Zaire, imiryango mpuzamahanga, mwibuke ko icyo gihe jenoside iba, Ubufaransa bwari mu Rwanda, ni nabwo bwageragezaga gufasha cyane abakoraga jenoside mu cyari cyariswe zone turquoise. Buriya zone turquoise icyo yari ishinzwe ije gutabara XFR n'interahamwe, baje kubafasha kugira ngo babafashe babariorganize bongere bafate umujyi wa Kigali warimo FPR. Ariko bahageze bagira ibyago, basanga hari mu kwa gatandatu 1994 basanga XFR iriho irahunga irabanyuraho yikoreye imizigo ivangitiranye n'abaturage, babura uko bayifasha. Babuze uko bayifasha bahitamo kujya kuyakirira muri Kongo, baravuga batireka tuyituze hafi y'umupaka bizatworohere kongera kubafasha neza, kubaorganiza neza. Uko rero icyo cyemezo cya international community cy'abafaransa, of course yuvuze international community haba harimo za NGOs zitagira ingano zishamikiye kuri ibyo bihugu, zose ziragenda zituza impunzi ku mupaka w'u Rwanda na Zaire, guhera Kabuhanga ukamanuka ukarinda ugera Kamanyora, hatari kure cyane, ikilometero kimwe, ibirometero 2 3 se Kibumba ho ntabwo ikilometero cyari kigeze. Impunzi izifite imbunda, izitwaje intwaro, ibibunda binini, za eta majoro, guverinoma yose uko yakabaye. Icyo ngicyo rero cyaje gisembura n'ubundi bya bibazo navuze byari bihari. Impamvu mvuga ko iki kibazo kigaragaza muri Kongo gutyo ntikigaragaza ahandi aho abantu bahungiye Tanzania, ariko Tanzania bahungiye basanze system ya Tanzania ikora, basanze system ya CCM ikora, basanga guverinoma ikora, ku buryo abantu binjiye Rukurusumo basanga abasirikare n'abapolisi babambura imbunda batandukanya abasirikare batandukanya n'abasivili, ku buryo nta kibazo na kimwe cyaturutse Tanzania. Impunzi zajyanywe kure cyane, zijyanwa hitwa Benako, zambuwe intwaro bazisubiza mu Rwanda, nta kibazo na kimwe cyahabaye. Niko byagombaga kugenda rero ku ruhande rwa Zaire, ariko ntabwo ariko byagenze. Zaire, abafaransa, international community yafashe impunzi
izivangitiranye abasirikare n'imbunda etamajoro n'ibibunda binini uko byari bimeze mu Rwanda uko babihunganye bagenda babishyira ku mupaka. Ubwo rero uruhare rwa international community narwo ruzamo. Twari tuvuze uruhare rw'ubukoroni, twari tuvuze uruhare rwa governance ya Zaire imiyoborere, none harimo n'uruhare rwa international community. International community yatuje abo bantu hariya. Ubwo basanze already muri Congo hari societe imeze exactly nk'uko u Rwanda rwari rumeze. Uko barusize mu burasirazuba bwa Congo ni nako basanze urundi Rwanda urwo rwaturutse ku bukoroni. Basanga representation ari imwe, basanga ethnic dispensation ari imwe. Uko babasanze uko basize mu Rwanda niko babasanze hariya. Ari nayo mpamvu bahageze bagatangira gukora kwica n'ubundi nk'uko bicaga hano mu Rwanda. Abacitse ku icumu abahunze barahunze 94 95 96 barahunze baza mu Rwanda. N'ubu baracyari impunzi mu Rwanda nyuma y'imyaka 30 baracyari impunzi zigeze hafi 100,000. Abandi bahungira za Uganda, abandi bahungira Burundi, ariko abandi bahungira hano mu Rwanda. Ubwo rero ikibazo cyari gisanzweho muri Zaire cy'abanyarwanda bavuga ikinyarwanda b'abakongomani cyari muri za deba cyo kubima ubwene gihugu, cyo kubambura ubwene gihugu. Noneho hikubisemo ikibazo cy'amacakubiri, ikibazo cy'ingenga bitekerezo ya genocide. Noneho kiba urusobe, kiba kibi cyane, kandi bigizwemo uruhare na international community ituje abo bantu ku mupaka ikabarekera n'intwaro. Nibwo hatangiraga intambara z'igicengezi, bifashijwemo nabo babahaga intwaro, ari mu buto wabahaga intwaro, ari abafaransa babatrainingaga, abari mu nkambi ku mipaka bari trained. Intambara z'igicengezi ziyogoza akarere, uturere t'u Rwanda twegereye Zaire, cyane cyane za Musanze, Nyabihu, Ngororero, Gisenyi, Rubavu, Rutsiro n'ahandi. Ibyo nibyo byavuyemo intambara ya 1996, 1996. Ibi byose turabivuga kubera ko bifitanye isano n'umutekano muke uhari uyu munsi, kuko imizi y'ibibazo ni imwe. Abo bantu bambutse bageze muri Zaire 94, icyo batwaye ingenga bitekerezo. Rwa rwango rwari rusanzweho rwo muri Congo ruvangura bavuga ikinyarwanda, noneho hisutsemo ingenga bitekerezo ya genocide ivuye mu Rwanda. Ariko iyo ngenga bitekerezo nayo ntabwo ari ukuvuga ngo yari ivuye mu Rwanda gusa, ahubwo yari yaratangiye guhemberwa na Habyarimana afatanyije na Mobutu igihe cyitwaga Magreve sinzi uko bakita mu Gifaransa, ariko harimo ibintu bya agricole n'ibindi, harimo ibintu bya agricole ngo nishyira hamwe ry'ubuhinzi gutyo, ariko ryari ryibanze cyane muri Rucuru. Ibyo ni ingamba Habyarimana yashyiragaho zo gutoteza abantu. Ubwo yari yarashyize icyo cya Magreve mu by'ukuri yari ingenga bitekerezo ya genocide. Ariko noneho 94 abahungiyeyo bagenda bajyanye ikomeye cyane, noneho birushaho kuba bibi. Intambara rero ya mbere navuze ya 1996 yabaye y'u Rwanda kujya gucyura impunzi, gutandukanya impunzi hamwe n'abitwaje intwaro, aba exfar n'interahamwe. Nyuma y'uko u Rwanda rusabye imiryango mpuzamahanga kenshi cyane, ndibuka neza ibyo biganiro byabayeho, umuryango mpuzamahanga ikatubeshya ikadushuka, bakatubwira ko bagiye gushyiraho amakoridoro ngo muri za Goma kugera za Mugunga, ngo ayo makoridoro bakazahamagarira impunzi gutaha,
ariko urebye ari nk'ibyo kudukinga mu maso, kubera ko icyo gihe abari barambutse imbunda bari baratangiye kwinjira mu Rwanda bakora intambara z'igicengezi. Ikirwa cya Iwawa baragifashe, barinjiza za batayo zitwaga za Kagoma, ahitwa za Gafunzo muri Nyamasheke barahafasha bitwa abakoloneli rwa Bukwisi. Biba ngombwa rero ko u Rwanda rujyayo, ubwo kujyayo ku Rwanda muri 1996 byatewe n'iyo ntambara y'igicengezi. Abari bitwaje intwaro, abahabwaga intwaro, abahabwaga ibintu byose bavaga muri Zaire baza mu Rwanda gukora intambara y'igicengezi. Iyo ntambara rero yarakomeje irinda igera muri 1998. haza iyo ya kabiri nari navuze. Iya kabiri nayo icyayiteye yari continuité y'iya mbere, nta tandukaniro rihari. Itandukaniro ryari rihari gusa nuko umuyobozi witwa Laurent Désiré Kabila u Rwanda rwarafashije kujya ku butegetsi yararuhindutse, ahubwo noneho we azana ubukana mu gufasha intambara y'igicengezi. Ajya Congo Brazzaville, ajya Central African Republic, ajya za Zambia na za Angola, n'aba ex-FARC bari barahungiyeyo bose arabazanya, arabakusanya, noneho akora icyitwaga Ariri ya kabiri. Yarwanaga mu burangira abacengezi bari mu burasirazuba bwa Kongo bitwaga Ariri ya mbere, akora Ariri ya kabiri, Ariri tu iza isanga Ariri ya mbere. Noneho ubukana bw'intambara y'igicengezi buba bwinshi cyane. Bubaye bwinshi nibwo u Rwanda narwo rwiyemezaga noneho guhangana n'icyo kibazo. Icyo gihe amahanga yarahagurutse kubera ko intambara yagize ubukana bwinshi cyane. Iyo ntambara yazanyemo ibihugu byinshi byo muri Afurika, muri aka karere dutuyemo, bajya ku ruhande rwa Kabila rwa Kongo. Haje Zimbabwe, haje Angola, haje Namibia, haje Chad, haje Sudan, bose bajya ku CNDD-FDD, FDR, Ariri ya mbere, Ariri ya kabiri, nizo za Mai Mai, byose bijya ku ruhande rwa Kabila. U Rwanda ruhangana nabo. Mu guhangana nabo u Rwanda rwihagararaho ku buryo intego yabo ntabwo yari itandukanye n'intego ab'uyu munsi bitwa SAMIDRC na Tshisekedi bari bafite. Aba bitwa SAMIDRC turaza kubageraho, na Tshisekedi intego bari bafite yari yo kuzana intambara ikarangirira hano i Kigali. Ariko icyo gihe 1998 intego z'iyo koalisiyo yose navuze yarimo ibyo bihugu byose, intego yayo kwari ukuvuga ngo intambara barayisubizaho yatangiriye, ubwo ngo ni mu Rwanda, bagomba kwirangiriza mu Rwanda. So murabona ko byose bigenda bisa, ni imyaka gusa, ariko ikibazo ni kimwe, ntabwo gihinduka. Icyo gihe rero iyo ntambara yaje kurangira ari uko habaye amasezerano ya Rusaka 1999. Imiryango mpuzamahanga itegeka ko haba deployed umutwe w'ingabo z'umuryango w'abibumbye witwa MONUC iba deployed, izanwa muri Kongo mu kwezi kwa 10 1999. Ubwo hategekwa ko ingabo z'amahanga zarwanaga muri Kongo zirimo n'iz'u Rwanda zose zivamo. Icyo gihe Zimbabwe yavuyemo, Angola yavuyemo, Namibia yavuyeyo, Chad ivayo, Uganda ivayo, u Rwanda ruvayo. Icyasigayeyo kidahinduka ni FDLR. Ariri 1, Ariri 2 arizo zaje guhinduka FDLR, zo ntizavuyeyo, zo zagumyeyo. Uwo mutwe
w'umuryango w'abibumbye witwa MONUC wo wagomba kugumayo kugira ngo abari wo noneho uhangana na FDLR. Ubwo urumva u Rwanda rugize icyizere cy'uko habonetse umutwe mpuzamahanga ugiye guhangana n'ikibazo cyaruteraga umutekano mukeya. Aho niho navugiraga ko uruhare rw'umuryango mpuzamahanga rwa international community ntabwo international community yakwirengagiza uruhare rwayo muri iki kibazo kiriho uyu munsi, kuko yakomeje kubigiramo uruhare kuva icyo gihe. Inanirwa icya mbere gutandukanya impunzi n'abitwaje intwaro 94, 99 iraje abarwanaga muri Kongo barwanira uburenganzira bwabo n'umutekano wabo bavuyemo, MONUC isigayemo ngo irahangana na FDLR, ariko ntabwo bahanganye nazo, ntacyo bakoze, ahubwo FDLR yarakomeje iriyubaka, irarecruitinga, iratraininga, ikomeza gufashwa n'ingabo za Kongo, ahubwo MONUC irebera. Si no kurebera gusa, ahubwo no gucuruzanya, bagacuruzanya amakara, bagacuruzanya amabuye y'agaciro, bagashyiraho za bariyeri, bagasoresha imisoro, bakabana bakasangira mu tubari. Ni ibintu byari bizwi, ntacyo umuryango mpuzamahanga wigeze ukora. Birakomeza, byageze muri 2021 mu kwezi kwa gatanu, FDLR itera u Rwanda, iratera noneho itera ku mugaragaro, batera ari ibihumbi 900, batera mu majyaruguru. Iyo ntambara ntabwo yatinze cyane, nta nubwo abaturage bayimenye cyane bandi mu Rwanda, kubera ko icyo gitero yateye ari uko abanyarwanda bamaze kumenya ubwenge, bamaze kuba mobilize ku buryo no kuyirangiza cyane ntabwo yarangijwe mu buryo bwa gisirikare ahenshi cyane, ahubwo igisirikare cyakoranye n'abaturage. Abaturage benshi cyane nibo barangije iyo ntambara, ba mu majyaruguru nibo bayirangije, cyane cyane abagore. Iyo ndayivuga kubera ko nari mpari narayirwanye, ariko nzi ko abagore nibo bayirangije ku giti cyabo hafi, kuko abagore banze intambara, barayizinutswe, barayanga, bashyigikira leta, bagafata abana babo b'abacengezi baza bagera mu mago, akamuha ibiryo, yamara kumuha ibiryo akamusimbukira, agafata imbunda akayimwambura, akamuzana kuri pozisiyo y'abasirikare akamuduha. 2001 cyangwa se akaza bakatubwira ati baraye hano, bari hano, cyangwa se tukabatuma, ariko bagize uruhare runini cyane. Iyo ntambara rero isa naho mu Rwanda irangiye vuba mu kwezi kwa gatanu 2001. Bigeze 2006 kwa gutotezwa kw'abantu bavuga ikinyarwanda gukomezwa na leta ya Kongo, kurakomeza cyane, ndetse abasirikare babo, ingabo z'u Rwanda zivuyeyo, abari abasirikare babo aho babavangaga mu ngabo za leta bakicwa bagatotezwa, nibwo ubwo bwicanyi bwabayeho bwatumye abasirikare bavuga ikinyarwanda bikubira mu mutwe witwa CNDP, batangira kurwana mu burasirazuba bwa Kongo muri 2006. Bararwana bageza 2009. Bagejeje 2009, leta ya Kongo icyo gihe wari umuyobozi ni Joseph Kabila, yiyambaza u Rwanda, aravuga ati aba bantu nimumfashe twumvikane. U Rwanda ruramufasha, kandi koko barumvikana. Bamaze kumvikana, basinyana n'amasezerano. Ayo masezerano yasinywe kuri 23 z'ukwa gatatu 2009.
23 z'ukwa gatatu 2009 baba bamaze kuyasinya bemeranya ko bagiye kubavanga mu ngabo za Kongo, nyine barabavanga. Ayo masezerano yarakubiyemo kuvuga ngo barasubizwa uburenganzira bwabo nk'abanyarwanda bo muri Kongo b'abakongomani, impunzi zabo ziri mu mahanga cyane cyane mu Rwanda no muri Uganda ziracyurwa zisubizwe mu byazo n'ibindi byinshi bumvikanye. Ariko Kongo yamaze kubavanga ntiyagira ikikora, itagize ikikora ahubwo abavanzwe mu ngabo barabakurikirana batangira kubica. Hari kompanye y'abasirikare, kompanye ubundi y'abasirikare b'120 hariyo bavanzwe ahitwa Isiro. Iryo joro barara bayishe yose, baratangira kubica. Batangiye kubica muri 2012 barongera baregurupa bavamo. Abasagutse batapfuye bavayo, barongera batangira indi ntambara, noneho bayita M23, Ro23 Mars. Impamvu bayise M23 nuko Ro23 23 z'ukwa gatatu 2009 nibwo ya masezerano bari bayasinyanye na leta ya Kongo, ariyo yagombaga gutanga amahoro. Noneho baza muri 2012 biyita M23. M23 bivuze March 23rd. So baza rero barwanira noneho bya bindi n'ubundi, uburenganzira bwabo, gutotezwa, kwicwa, impunzi zabo n'iki. Bararwana iyo ntambara, buri ko barwanye leta ya Kongo ikabishyira ku Rwanda, kubera ko harwana abanyarwanda bavuga ikinyarwanda b'abakongomani. Kongo yo igahitamo biyoroheye ko ari ukuvuga ko ari abanyarwanda bo mu Rwanda bariho barwana. Noneho cya kibazo cy'uburenganzira bwabo n'ubwenegihugu bwabo kikaba kibikurushaho, kuko noneho barabita abanyarwanda barwana, nta nubwo babita abakongomani barwana. Ubwo ntambara irakomeza. Igeze 2013 international community ikora reaction. Ubwo ariko urumva international community irongeye iragarutse, ntabwo ibura, irongeye isubiyemo, ijemo noneho mu kibazo, irongeye iragarutse, iza noneho ifasha Kongo kurwanya M23. Icyo bakoze, bahamagaje ibihugu bitatu aricyo South Africa, Malawi na Tanzania, bagikubira mu cyitwaga Force Intervention Brigade. Iyo Force Intervention Brigade iza ifite manda n'ibikoresho bihagije byo kurwanya M23. Urumva reaction ku bantu barwanira uburenganzira bwabo, ku bantu bari bavanzwe mu ngabo za Kongo bakicirwayo, bakagaruka kubaza no kurwana uburenganzira bwabo. Community international ije noneho ijije kubarwanya, ntabwo ijije kubumva no kumva icyo barwanira, ahubwo ijije kubarwanya. Iraza irabarasa. Ni nabwo bwa mbere mu mateka ya UN Peacekeeping Force hakoreshwa imbaraga zingana kuriya. Nibwo bwa mbere hakoresha drone, nibwo bwa mbere hakoreshwa uburyo bwo kurwana atirare n'ibindi bihambaye mu buryo bungana kuriya. Imbaraga zifite ubukana butari bwagaragaraho na hamwe kuri force ya international community, kuri force ya UN ni hariya bwagaragariye. Bakoresheje imbaraga nyinshi cyane kuri M23. Icyo gihe MONUSCO yindi yitwaga MONUSCO yagiyeho 19 yari yarahindutse MONUSCO. Muri 2010 yari yarahindutse MONUSCO. Ubwo MONUSCO nayo inshingano zayo zitwaga ngo gustabiliza Kongo. Ariko gustabiliza Kongo harimo no kurwanya interahamwe no kurwanya FDLR, ariko bakayihamanda ngo yo gufasha na FARDC, gufasha ingabo za Kongo. Aho ngaho hakaba ihurizo rikomeye cyane. International community yahaye ingabo z'umuryango mpuzamahanga za MONUSCO
bayiha manda yo gufasha FARDC, ingabo za Kongo. Ariko ingabo za Kongo zikaba zifatanya na FDLR, kandi agatsiko k'impuguke kitwa UN Group of Experts koherezwa na UN buri gihe kugenzura umutekano mu karere n'abawufite mu ruhare. Buri gihe muri Loni batanga raporo yuko ingabo za Kongo zifatanya na FDLR, bakagatanga muri UN, bagatanga raporo muri UN. Ariko UN igacaho igaha manda MONUSCO gufasha FARDC. Ubwo murumva niba UN iha MONUSCO manda yo gufasha FARDC kandi ziko FARDC ifatanyije na FDLR, ni ukuvuga ko UN ibihaye ubufasha FDLR. Nicyo babivuze, ni ukuvuga ko international community muri iki kibazo cya Kongo iri indicted, ikwiye kuba indicted, ikwiye kuba sanctioned. Nicyo cyambere gikwiye kuba sanctioned. Ikintu gikwiye kuba sanctioned cyambere mu kibazo cy'uburasirazuba bwa Kongo muri conflict, international community ikwiye kuba sanctioned. Ntaho yabihungira, kubera ko UN Group of Experts buri gihe yatanze amaraporo menshi cyane yerekana ko ingabo za Kongo zifatanya na FDLR. Mu gihe ingabo za Kongo zifatanya na FDLR, umuryango mpuzamahanga UN igatanga mandate ikayiha MONUSCO ngo ifashe FARDC, ni ukuvuga ko ibifashije na FDLR indirectly cyangwa directly. Niko babivuze, kandi ntabwo yavuga ko itabizi ko, kuko ni ibintu bizwi ko FDLR ifatanya na FARDC. Mu gihe rero MONUSCO ifasha FARDC kandi FARDC ifatanya na FDLR, ni ukuvuga ko bose ari abafatanya bikorwa, ari abafatanya byaha, bose bafatanyije ibyaha. Nta kuntu rero iyo mubona international community uyu munsi n'ibihugu bigize bikomeye byihandagaza ngo biratanga sanctions, nibyo bya mbere bikwiye kuba sanctioned, nibyo bya mbere bikwiye kuba sanctioned, kubera ko nibyo bituma FDLR itava muri kariya gace, nibyo bituma FARDC itareka gufatanya na FDLR, kubera ko bafatanya na FDLR. Iyo bafashije FARDC kandi FARDC ifatanyije na FDLR, ubwo ni ukuvuga ko na FDLR baba bayifashije mu buryo bugaragara. Nta nubwo Kongo yakwirirwa yikuraho FDLR kandi bona international community UN yarahaye MONUSCO mandate yo kuyifasha, yo kubafasha. Nta pressure bafite nimwe. So ubwo rero icyo gihe muri 2013 icyitwa Force Intervention Brigade cyashyizweho na Loni, cyaje kurwanya M23 ku mbaraga, kuyirasa ku mugaragaro. Barayirasa bayirusha imbaraga, icikamo ibice bibiri. Igice cya mbere kimwe kiza mu Rwanda, icyari cyobowe n'uwitwa General Bosco Ntaganda. Ubwo General Bosco Ntaganda yari yararezwe muri International Committee Criminal Court ICC, yari yararezwe ngo kubera ko yari muri turi Bosco Ntaganda muri Ituri yarwaniraga abahema bicwa. Abahema nabo ni nk'abatutsi bo muri ako gace. Ideology nimwe, itotezwa ni rimwe. So aho yarafatanyije n'abandi baho arengera abo bantu, ariko niwe watoranyijwemo wenyine. Impamvu yatoranyijwemo Bosco Ntaganda, impamvu yatoranyijwe kuregwa muri ICC, nuko ari umututsi wo muri Kongo, nta kindi yazize. Nicyo cyaha afite cyonyine, ni nacyo akwiye kuregwa. Ariko kumurega ngo yisha abantu, ibyo ngibyo ni ukubeshya. So ubwo rero icyo gice cyari kiyobowe na Bosco Ntaganda kinjira mu Rwanda. U Rwanda rwanga kwiteranya n'imiryango mpuzamahanga
rubwira Ntaganda ko rutari bumwakire. Ntaganda kandi koko abura aho ajya, yitanga muri ambasade y'Abanyamerika hano i Kigali. Abanyamerika baramufata bamujyana muri Lahe, muri Hague. Ari muri Hague ajya arafungwa. Igice kindi cyari cyobowe na General Makenga, Sultan Makenga, cyo gihungira muri Uganda. Igice cyahungiye mu Rwanda, cyinjiye mu Rwanda, twakurikije amategeko mpuzamahanga agenga abitwaje intwaro. Twabambuye intwaro bose, tubakura hafi y'umupaka. U Rwanda rubajyana muri Ngoma, baba muri Ngoma badafite intwaro. Izo ntwaro zaje kwandikwa, zirabarurwa, zisubizwa, zihabwa MONUSCO. MONUSCO iziha leta ya Kongo. Ni ukuvuga ko u Rwanda ntacyo rwabazwaga, ntacyo rwaregwaga bijyanye n'abo barwanyi binjiye mu Rwanda muri 2013. Twebwe twari turabere impunzi abo basore n'inkumi bagiye Ngoma, bahise biyandikisha ko basezeye intambara, bajya no muri HCR, abariho babarirwa. Ni ukuvuga ko twebwe Kongo ntacyo yatubazaga, kuko nta murwanyi wayo twari dufite. Abinjiye muri Uganda bagiye barabatwaye, bo ntibabambura n'intwaro, babashyira mu kigo cya gisirikare cyitwa Bihanga. Bihanga si kure ya hano, ni amasaha nk'abiri n'igice uvuye hano mu modoka. Bajyayo, bajya muri icyo kigo babamo 2013 na 14, 15. Bigeze na 16 barambirwa kuba mu kigo. Abo bari muri Uganda bavamo n'imbunda zabo, baragenda bajya mu birunga bya Sabyinyo. Mu birunga bya Sabyinyo ku mupaka wa Uganda na Kongo. Nta nubwo ari ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda, bajya ku mupaka wa Uganda na Kongo. Bajya mu birunga barahaguma, batangira kwiyubakira aho ngaho. Ubwo bategura nyine ngira ngo kuzasubira mu gihugu cyabo imbere, ariko baguma binegetse aho ngaho ku gace ka Uganda atari muri Kongo. Barahaguma. Muri 2018 nibwo Perezida Tshisekedi yabaga perezida wa Kongo. Aba perezida wa Kongo mu buryo namwe muzi bwo yagiye hose nibubutindeho. Uwari Perezida Kabila aramuha kubwumvikane, aramubwira ati basinyana amasezerano uburyo bazakorana, ajyaho. Icyo gihe mwibuke ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda niwe wari chairperson wa African Union. Nka chairperson wa African Union, perezida mushya wa Kongo ugiyeho n'igihugu kimaze igihe mu bibazo nk'ibyo ngibyo, gihora kiduteza ibibazo, gifite FDLR. Perezida wacu yumva ko kwegera Tshisekedi akamufasha, akamubanira neza, ko ari byo bizafasha gukemura ibyo bibazo. Perezida wacu afasha Tshisekedi, aramuvuganira. Yari umuntu wiviriye iyo ngiyo, ibyo yakoraga murabizi, ntabwo nibubitindeho. Adahugukiwe cyane, atazwi cyane, atazwi he. Perezida aramuvuganira, aramwegera, yibaza ko hari icyo bizatanga, ariko ntacyo byatanze, kubera ko 2019 niba mubyibuka neza, mu kwezi kwa 10 tariki 19 nibwo umutwe wa FDLR witwa Rudurunana wateye mu Kinigi, wica abantu bacu, n'abariko barapfa, barongera basubira muri Kongo. Ariko n'indi mitwe guhera 2018 imitwe ya FDLR inyura mu majyepfo yitwa FRN, ituruka mu majyepfo irasa muri Nyungwe, irasa za Nyabimata, irasa amamodoka muri Nyungwe. Kuva icyo gihe ni byinshi cyane. Iyo ubaze umunsi ku munsi usanga kugeza kuva 2018 kugeza 2022
bari bamaze kurasa mu Rwanda inshuro zigeze 20 nuko bihera ku mupaka kubera ko u Rwanda ruhora ruri ku mupaka ntabwo rujya rukuraho abasirikare barwo ariko bibazo byabaye muri Nyamagabe muri Nyaruguru Nyabimata byose murabizi n'ibibazo bya Kinigi ubwo rero intambara iyi turimo ya movement ugiye ivuga iki gihe ijya gutangira Tshisekedi yaje ari perezida w'u Rwanda ari perezida wa Uganda bamubwira ati nyamuneka aba bantu dufite reba uko bacyura reba uko urangizanya n'abibazo baramwinginga ndetse n'amadelegasiyo araza menshi cyane hari amadelegasiyo yaje hano 2019 mu kwezi kwa 10 banasinyana n'amasezerano n'abari Kibungo abo Tshisekedi yohereje basinyana amasezerano harimo umujenerali witwa Kahimbi n'abandi basinyana amasezerano ko bakwiye gutaha bagataha mu gihugu cyabo turategereza tukajya twishyuza aba bantu mwasinyanye nabo amasezerano bazataha ryari ngo twabuze bije ariko tuza kumenya ko batabashaka kutabashaka ni cya gitekerezo cyo kuvuga ngo nubundi aba bantu saba Kongomani n'abanyarwanda nibagumi wabo baratashye bije ntibaza ubwo ariko na Uganda nayo irasunika kugira ngo batwara abantu babo kuko usibye abo bari mu birunga baje n'imbunda bari mu birunga hari nabandi bagumye mu nkambi Uganda igera aho ngaho yohereza delegasiyo yabo ibohereza Kinshasa bamara amezi 18 bari mu hoteli nta muyobozi n'umwe wigeze ubabona ubwo nabari Uganda ubwo bariho bose harimo kugerageza gutaha no kuvugana na Tshisekedi kubera ko ari umuperezida mushya wenda baratekereza ko yazana ibitekerezo bishya bageze aho bararambirwa nyuma y'amezi 18 bava Kinshasa baragaruka baraza bajya muri Uganda basubiriye muri Uganda ubwo biragaragara ko byananiranye ibyo gutaha iwabo bigeze muri 2021 Tshisekedi ati ngiye gushaka igisubizo cya Kivu ati igisubizo cya Kivu nuko ngiye gushyiraho icyitwa etat de siège state of emergency nuko deklarara ko ari ibihe bidasanzwe ari ibihe by'intambara akuraho abayobozi bose muri Kivu baba civili guhera kuri ba guverineri kugera kuri ba burugumesiteri na ba conseiller n'abandi bose abasimbuza abasirikare abantu bayoberwa ibyo ari byo ariko tukibaza ko wenda hari ikintu kizima ariho ategura naho we yateguraga intambara yateguraga ibyo yise gupasifia Kivu na etat de siège we yateguraga intambara we umuti yasanze ukwiye wo gukemura ikibazo cy'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ari ukubarwanya ari ukubarasa ashyiraho ikindi cyiswe intercongolese dialogue izabera Nairobi icyo gihe Perezida Museveni aramwinginga cyane aramubwira ati uvugane n'abantu bawe ati abantu bawe mugomba kuvugana ati mugomba kuvugana mugahurira na Nairobi hari habaye inama y'abakuru b'ibihugu ati je nabazana mukanavugana abantu bawe bagataha mu mahoro Tshisekedi yanga kuvugana nabo ashyiraho intercongolese dialogue azana ya mitwe yindi yose yitwaje intwaro igeze muri magana ngahe kandi iyo mitwe yose ni imitwe ya leta abo bose bitwaje intwaro bose basamikiye kuri leta nabo mu generali nabo mu colonel se nabo mu député n'abadepite baba bafite imitwe yabo yitwaje intwaro hari nabo mu ministry buri muntu aba afite umutwe we
so Tshisekedi ahubwo atwara abo bandi bose muri sare nk'uko nguko M23 ari ifite ikirwanira ifite icyo yagasabye cyumvikana iyo bayirukana mu mishyikirano bayirukana muri sare barayirukana basigamo babandi ahubwo bavugira leta ahubwo bumvikana na leta ari bo ba leta badafite icyo bapfa na leta kandi koko byaje kugaragara ko ari aba leta aho babahinduriye mu mutwe umwe witwa Wazalendo ahubwo ukaza uje gufatanya na leta n'ubundi bari aba leta ntacyo yavuganaga nabo. Ubwo rero M23 bayirukanye muri leta amini bayirukanye muri sare bayirukana mu mishyikirano ya Nairobi. Ubwo M23 nibwo yatangiraga kurwana Bunagana aho yatangiriye kurwana ntaho hahuriye n'u Rwanda. Bunagana murayizi ni nyuma ya biriya bisozi bya Sabyinyo, ni ku mupaka wa Uganda na Congo, nta nubwo hegereye iwacu na gato. Batangira kurwana aho ngaho Bunagana, batangiye kurwana Tshisekedi na leta ye batangira kuriga u Rwanda, ahubwo bakariga u Rwanda kandi intambara itaraturutse mu Rwanda, intambara itarwanirwa no hafi y'u Rwanda. Batangira gutunga agatoki u Rwanda, batangira kuriga u Rwanda. U Rwanda rurabihorera, imirwano irakomeza. Noneho Tshisekedi atangiye kurwana na M23, icyo yakoze kwari ukuzana FDLR, abariyo azana, abari yashyira imbere, abari yashyira ku mbunda zikomeye, arayactiva. Noneho arayizana, atangira gukoresha FDLR. Uko azanye FDLR, aho kugira ngo barase M23 Bunagana, ahubwo FDLR n'ingabo za Kongo imbunda bazereka mu Rwanda, bazitunga mu Rwanda. Muri 2022 mu kwa gatatu imbunda bazitunga mu Rwanda, barasa mu Kinigi. Urumva bararwana Bunagana. Intambara yatangiriye Bunagana, ntiyatangiriye hafi y'u Rwanda, ariko bagiye gukora reaction barashe mu Rwanda mu 2022 mu kwezi kwa gatatu, barasa mu Rwanda. Icyo gihe habaho kwihaniza, perezida wacu yihaniza Perezida Tshisekedi mu nama y'abakuru b'ibihugu i Bujumbura, Nairobi n'ahandi. Aramubwira ati hehe no kurasa mu Rwanda, intambara ntabwo yatangiriye mu Rwanda, u Rwanda si rwo rwatangiye intambara, ntabwo yatangiriye no ku mupaka w'u Rwanda, ntaho duhuriye n'iyi ntambara, utongera kurasa mu Rwanda. Tshisekedi mu kwezi kwa gatanu arongera arasa mu Rwanda, arasa mu Rwanda. Bigeze mu kwa gatandatu nibwo twiteguraga 2022, nibwo twiteguraga kwakira inama ya Cogamu. Inama ya Cogamu nibwo twiteguraga kuyakira, ibura y'icyumweru kimwe. Tshisekedi abajenerali be baramubwira bati twebwe turiteguye bihagije ku buryo twarasa u Rwanda, inama ya Cogamu ikasanga turi mu Rwanda twahageze ntinabi. Icya kabiri akaba ari wowe ubaye grand president wa Congo, ugiye gufata u Rwanda ukamanika idarapo y'u Rwanda muri Kigali. Abyemera gutyo kandi abyumva gutyo, abyumva ko bishoboka, abyumva ko bishoboka, yumva ko bishoboka ko yafata u Rwanda, abishyiramo umurego. Tugiye tubona intambara, ahubwo Tshisekedi aho kuyerekeza aho yaturutse, aho kurasa abo yarwanaga nabo, ahubwo intwaro zose n'intambara arayerekeza mu Rwanda. Aranabivuga ko agiye kurasa mu Rwanda, agiye kurasa u Rwanda. Icyo gihe urumva barashe mu kwa gatatu, barashe mu kwa gatanu, barashe mu kwa gatandatu, n'indege zitangiye kuvogera ikirere cyacu. Ubwo arabona ko n'indege zaje zica hejuru ya Gisenyi, mwarabibonaga. Uko nuko deklarara intambara ku Rwanda. U Rwanda rero
nyakubahwa perezida wa repubulika afata icyemezo cyo kuvuga ngo ntabwo nakwemera igihugu cyanjye kuguma kuvogerwa gutyo no kuraswa gutya, reka nkore icyitwa defensive measures. Ntabwo ngiye gutera Kongo, ntabwo nshaka gutwara intambara muri Kongo, ariko ndafata defensive measures ziproteja igihugu cyanjye ku buryo ntawongera kukirasamo. Nuko yabikoze. Yakoze icyo cyemezo cyiswe defensive measures, ni ukuvuga ko umwanzi kumwigiza hirya ku buryo atakurasira mu gihugu, cyangwa se ukaguma ucunganye nawe, wabona agiye kubikora ukava ku mupaka wawe ukagenda ukamubuza ukagarukira hafi. Izo measures rero zaba effective ku buryo kuva icyo gihe byarafashije cyane. Ariko Tshisekedi, inama y'abaperezida b'ibihugu ya East African Community, icyo gihe yari yobowe wari chairperson wa East African Community yari perezida w'u Burundi, ariko abaperezida bose bemeza ko iyi ntambara igomba guhagarara, hagomba kuba imishyikirano hagati ya perezida Tshisekedi nabo yarwanaga nabo ba M23, ko hagomba kubaho ceasefire, imirwano igahagarara, kandi ko biyemeje kuzana ingabo zabo zikajya hagati y'ingabo za Kongo n'ingabo za M23. Ubwo ariko u Rwanda rwo rurareklama FDLR. Ubwo twatangiye kubaza FDLR, Tshisekedi wayizanye uti? FDLR iriho irarwana, FDLR yaba integrated. U Rwanda rwo rurabaza FDLR ikibazo cya FDLR. So ubwo ibihugu bya East African Community bizana ingabo zabyo. Abatanze ingabo ni Uganda, ni South Sudan, ni Burundi na Kenya. Kenya abariyo iziyoboye. Habaho ceasefire, kwemeranya guhagarika imirwano muri Rucuro. Noneho ingabo za East African Community ziswe East African Regional Force ziradeployinga hagati, zijya hagati. M23 yari yirukanye ingabo za Kongo na FDLR yazigejeje mu birometero hafi 100, ihagarika imirwano. Ubwo ariko international community nayo irakurikira, irabaza, ariko pressure nkuko bisanzwe irayishyira kuri M23, irayishyira kuri M23, irayishyira no ku Rwanda. Intambara aho kugira ngo intambara ya guverinoma ya Kongo na M23 itangiye kugenda bayihindura intambara y'u Rwanda. Bavuga ngo M23 nirekere ku Rwanda, bakabwira ngo u Rwanda nimubwire M23 ireke ku Rwanda. Kandi M23 ntiyavuye mu Rwanda, M23 ntirwanira ku mupaka w'u Rwanda. Ndetse na perezida w'Umufaransa, perezida Macron, yinginga perezida wacu, aramubwira ati ubwire M23 isubira inyuma ibirometero 100. Ati jewe ndabihagararaho, irasubira inyuma, ntacyo iri bube, kugira ngo imishyikirano abantu bumvikane. M23 yasubiye inyuma ibirometero 100, ahubwo Tshisekedi ayikurikira kuyirasa. Kandi abari wari wabisabye ngo isubire inyuma ntiyabajije impamvu Tshisekedi yayikurikiye kuyirasa, yari icecekeye. Ndetse basaba na perezida wacu ngo babwire M23 ngo ive muri Bunagana. Yari yafashe Bunagana, ngo rwose turakwinginze, uko kumwinginga ngo fasha, ngo kuko ubazi muvuga ururimi rumwe, uko kumwinginga niko kwaje guhindukamo ko M23 ifashwa n'u Rwanda. Bakabikora bavuga ngo bati turabinginze u Rwanda nimutubwirire bari abasore bareke ku Rwanda. U Rwanda rwabikora, ubwo ikibazo kikaba cy'u Rwanda aho kubicyaye M23. Ku buryo nyakubahwa perezida wa repubulika yasabye M23 kuva muri Bunagana, arayibwira ati noneho barasaba ko muva muri Bunagana nimuyivemo, nta kugira ngo mushobore kumvikana no kujya mu biganiro. Bariho bava muri Bunagana, Tshisekedi arabarasa, abarasa akoresheje FDLR n'ingabo ze, arabarasa. Urumva Tshisekedi we buri gihe yapreferaga kurwana gutsinda gisirikare.
nyirago ni umuntu utazi ibyo kurwana, utazi n'ibya gisirikare, agomba kuba yaribazaga ko ari ibintu byoroshye cyane, cyangwa se n'abajenerali ba Kongo bamenyereye kwiba no gusahurira mu nduru, bakabikoresha kugira ngo abahe ibikoresho babone uko bagushuraho bashyira mu mifuka yabo. Baramubeshya ko ashoboye kurwana. So ubwo rero ingabo za East African Community zo zaraje zijya hagati zijya hagati y'imitwe yombi, zijya hagati ya M23 n'ingabo za Kongo, zirahajya ziradeployinga. Amezi zamaze guhera mu kwezi kwa gatatu, guhera mu kwezi kwa gatatu 2023 kugeza mu kwezi kwa 10 nta mirwano yongeye kuba. Mu gihe ingabo za East African Regional Force zagiye hagati y'ingabo za M23 n'ingabo za leta, nta mirwano yongeye kuba guhera 23 mu kwezi kwa gatatu kugera 23 mu kwezi kwa 10. Habaye agahenge, nta mirwano yari hari. Ibyo byagombaga gutanga umwanya w'uko hagomba kubaho imishyikirano n'ubwumvikane hagati ya leta ya Kongo na M23, ariko ntabwo ari byo Tshisekedi yashakaga. Ntabwo ari byo Tshisekedi yashakaga. Tshisekedi yashakaga kurangiza intambara mu buryo bwo kurwana. Icyo yakoze yahereye ku Burundi. Agiye ashaka perezida w'u Burundi, nta umenya uburyo yakoresheje, ariko dukiye ku buryo bubiri. Uburyo bwa mbere yakoresheje uburyo bwa mwaye, uburyo bwa quelque chose, niko dutekereza, kuko nta kindi, nta kuntu wakwibaza ukuntu umuntu yari chairman wa East African Community. East African Community ya deploying ingabo zagiye hagati y'abarwana kandi zabikoze neza. Arangije tugiye tumva iza yazikuye muri East African Community, ahubwo yazishyize ku ruhande rwa Kongo kugira ngo irwane. Uko byagenze buri muntu wese yabyibaza niba atari quelque chose, ariko cyane icyarimo kiremereye cyane ni intambara y'ubwoko. Ni intambara ya ideology, ni intambara ya ethnicity. We yagiyemo aje kurwana intambara y'ubwoko. Nicyo cyumvikana, kuko n'ingabo ze yazanye n'imbonera kure n'ibindi byose. So ubwo Burundi bwikuye muri East African Community, mu ngabo za East African Community, bwishyize ku ngabo za DRC kurwana. Urumva uwari chairperson wa East African Community wari warafashe icyemezo kimwe n'abandi ko hagiye kuba ceasefire, hagiye kuba inzira y'amahoro, ni nawe noneho ufashe ingabo za azikura muzatangaga amahoro azishyize muzirwana. Ntabwo byumvikana. Aho ngaho niho ikibazo cyabereye Rudobi. Abarundi baje kurwana intambara ya ideology ya genocide, kandi baje muri coalition ya FRDC irimo FDLR. Ubwo urumva Abarundi baje gufatanya na FDLR. Ubwo intambara, cya kibazo cy'u Rwanda twigizagayo ko avuga ngo turakora defensive measures, ubwo menace cyangwa threat yari kuri iyi level, izamutseho indi level, menace irazamuka. Ubwo Abarundi baraje, Tshisekedi agezaho asaba ingabo za East African Community kumurwanirira. Kandi ingabo za East African Community zo zari zaraje gucunga amahoro, ntabwo zari zaraje kurwana. Kandi amahoro zari zayacunze mu mezi 7 zamaze, nta mirwano yabaye, zari hagati. Ndetse yagaragaye no kuri video rimwe mu Bujumbura mu nama y'abakuru b'ibihugu, amenasa umuyobozi mukuru wari uyoboye izo ngabo za East African Community w'umunyakenya, amumenasa amutuka ngo kuki atarwana.
Tshisekedi ageze aho ngaho ingabo za East African Community azirukana ku butaka bwe. Ubwo ariko icyo nacyo mu gisesengure neza, Tshisekedi na Congo DRC ni members ba East African Community. Icyemezo cyafashwe cyo kudeployinga ingabo za East African Community cyafashwe n'abakuru b'ibihugu ba East African Community, nawe ni member wa East African Community. Icyemezo cyafashwe n'abakuru b'ibihugu agihinduye wenyine, ingabo zirukanye ku giti cye wenyine, ntababajije ntababwiye, arabirukanye. Aho ngaho naho iyo abantu basesengura na international community yiza kuvuga isakuza, ibyo ngibyo byose irabyirengagiza ntabyo ivuga. Tshisekedi yirukanye ingabo za East African Community zose ziratashye, zirahambiriye, ziragiye. Abagande baragenda, South Sudan iragenda, Kenya iragenda, Abarundi bo baca ruhinga nyuma bisangira. Ingabo za Kongo bahinduye umwambaro, wa mwambaro wo gutanga amahoro barawuhinduye, bagiye mu mwambaro wo kurwana. Impamvu yo kurwana ubwo mwayumvise ni genocide ideology, ni quelque chose, ni byose nta kindi. So ubwo rero Tshisekedi arwanisha abo ngabo, arwanye M23 handi bari barayirukanye, barayishubije inyuma, irahamukura, ahubwo iramusunika imwigiza imbere. N'Abarundi barananirwa, imwigije imbere. Tshisekedi ajya gushaka andi maboko, ajya mu bazungu, ajya gushaka mercenaries, abacanshuro bava muri Romania, ngira ngo muri Georgia, mu Bufaransa, sinzi n'ahandi, ariko abenshi bari aba Romania. Ashaka abacanshuro. Nkuko nabibabwiye, phenomenon y'ubucanshuro muri Congo ihera muri za 60. Ni phenomenon ihoraho. Iyo bagize ikibazo bitabaza ibindi bihugu cyangwa se bakitabaza abacanshuro. Wari wabona abantu badahindura ibyo wakoze muri 60 ukabikora muri 25. Muri 60 bahamagaje abamoroko, bahamagara abacanshuro. Abamoroko nibo bagiye kurwana muri Katanga, abacanshuro ba Shekarabu nibo barwanye muri za Kisangare no muri burasirazuba bwa Kongo. No muri 25 uracyahamagaza ibihugu kukurwanira, uracyahamagaza n'abacanshuro. Abacanshuro bananiwe muri za 60 bashobora muri 25. Ubwo azana abacanshuro biyongera ku Barundi, bararwana, M23 irabasunika. Ubwo FDLR yose barayizanye, baratraininga. FDLR iratraininga. Mumenye ko FDLR traininga, hari abibaza ngo FDLR ngo imbaraga za FDLR ziri hehe? Imbaraga za FDLR ziri muri ideology, ziri muri ideology yayo. Uko baba bangana uko ariko kose, mu gihe ideology yabo iri ya genocide ideology, ntabwo wavuga ngo nta mbaraga bafite. No, genocide ideology nubwo yabifitwe n'umuntu umwe cyangwa babiri, baba bari dangerous, baba bifite ubukana bukomeye cyane. N'abayitangiye muri za 50 bukara agatsiko k'intiti zitageze muri 6-7, ariko 94 miliyoni zishe zindi. So ntabwo rero wavuga ngo FDLR. Ubwo Tshisekedi azanye FDLR, azanye Abarundi, azanye mercenaries. Ageze aho asanga intambara atari bushobore kuyijyana aho ashobora kuyijyana, kubera ko za defensive measures ntabwo zirimo kumwemerera. Noneho ajya kwitabaza andi mahanga, ajya South Africa, ajya Malawi, ajya Tanzania, azana izindi ngabo ziswe SAMIDRC. Ahangaha muhumve neza, mwongere mubone uruhare rwa international community.
uruhare rwa international community. Impamvu international community idashobora kuba umwere muri iki kibazo cya Eastern DRC, ifite icyasha ariko ifite na record iri criminal, kuko ubwo buri mwaka UN group of experts izi mpuguke za UN zihora ziza kureba ngo ibikorwa by'u Rwanda, ibikorwa by'imitwe yitwaje intwaro, baratanga amaraporo agaragaza neza ko FARDC umutwe w'ingabo za Kongo, za leta ya Kongo, ukorana na FDLR, bagatanga n'amazina y'abantu y'abakomanders bakorana nabo bakabavuga, ntabwo babihakana. Barangije umuryango w'abibumbye ufatiye isami DRC iyi Tshisekedi yazanye, irimo SADC, ingabo za SADC, harimo Tanzania, harimo Malawi, harimo na South Africa. Baza bahabwa endorsement na UN Security Council. UN Security Council iha uburenganzira MONUSCO bwo gufasha SAMI DRC technically and logistically. Ikosa bakoze muri 2013 kuri Force Intervention Brigade bongeye barisubiyemo muri 2024 barisubiramo exactly the same mistake. Uko bazanye Force Intervention Brigade ikarasa M23 ikayisuka mu Rwanda no muri Uganda, barongeye bazanye noneho SAMI DRC igizwe na zangabo n'ubundi zahoze muri Force Intervention Brigade. Mwibuke kuri mu 2013 ingabo zari zigize Force Intervention Brigade yari South Africa, yari Malawi na Tanzania. Muri 2024 SAMI DRC igizwe na South Africa, Malawi na Tanzania. Ariko icyo umuntu yakwibaza, ese ibyo bihugu ko ari bitatu, yaba South Africa, yaba Malawi, yaba Tanzania, bajya kuza gufasha Tshisekedi, bari bazi ko Tshisekedi afatanyije na FDLR? Icyo umuntu yakibaza ni yes, bari babizi. Ntabwo kuko ni ibintu byavuzwe, u Rwanda rwarareze, mu nama rwarareze, mu nyandiko rwarareze, muri UN rwarareze, ahantu hose. Ni ukuvuga ko yaba Tanzania, yaba Malawi, yaba South Africa yaje gufasha ingabo za Kongo, bazi ko ingabo za Kongo zifatanyije na FDLR. Ni ukuvuga ko nabo baje gufasha FDLR. Murumva aho ikibazo kibera compliqué, naho ngaho ikibazo kigenda kikigobeka kigasobekeranya. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ibyo bihugu byohereje ingabo zabo zitazi ko FDLR ifatanyije n'ingabo za Kongo. No, ni ibintu byari byizwe na buri muntu wese, kimwe nuko abarundi bazi ngo FDLR ifatanyije n'ingabo za Kongo, nabo bakaza bajemo. So mu gihe rero SAMI DRC ije, MONUSCO cyangwa UN igaha MONUSCO mandate yo kuyifasha technically and logistically, kandi baje gufasha ingabo za Kongo, kandi ingabo za Kongo zifatanyije na FDLR, ya level ya threat, ya level ya menace, ya level y'umutekano muke y'u Rwanda yari wenda kuri iki gice, ubu ngubu irazamuka igera hejuru, kubera ko no muri iyo minsi yaba Perezida Tshisekedi inshuro zigeze muri 3 yavuze ko intego ye ari ugukuraho leta y'u Rwanda. Perezida w'u Burundi muri iyo minsi ajya Kinshasa avugana n'urubyiruko nk'ushinzwe ukurira urubyiruko mu rwego rwa EU, abwira urubyiruko ko azafasha urubyiruko rw'u Rwanda gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Mu gihe Tshisekedi avuze ko azakuraho ubutegetsi bw'u Rwanda, Ndayishimiye akavuga ko azakuraho ubutegetsi bw'u Rwanda, kandi bombi bakabikora mu buryo bwa gisirikare, bakazana ingabo. SAMI DRC ikaza muri ayo magambo, ikaza ishyigikiye uwo mugambi. Ni ukuvuga ko menace ku Rwanda yahise izamuka. Uko yazamutse,
ni nako u Rwanda ruzamura defensive measures. Icyo gihe u Rwanda ruba rufite uburenganzira bwo kuzamura defensive measures, kwirinda bihagije. U Rwanda ntabwo rwigeze n'umunsi n'umwe rutera Kongo. U Rwanda ntabwo rwigeze n'umunsi n'umwe rutera igihugu cya Kongo. Ntabwo rwigeze rufata umugambi wo kurasa Kongo. Rwafashe umugambi wo kwirinda, defensive measures, kwidefanda. Kuvuga ngo aba bantu bafashe umugambi wo gutera u Rwanda, bakanawuvuga, bakawugaragaza, bakawushyira no mu bikorwa, reka dufate ingamba zo kwirinda. Ubwo intambara barakomeje, M23 Tshisekedi uko ayirasa ngo arashaka kuyitsinda, ahubwo ikamutsinda. Mu ntambara bigenda biti? Mu ntambara ku rugamba urapanga gutera umwanzi, uwo witwa umwanzi wawe. Iyo umuteye ntumutsinde, ahubwo akagutsinda, utakaza naho waruri. Nuko urugamba rugenda. Iyo unteye nk'aha ngaha ndi uturutse aho ngaho, nkabona ko aho wari wapanze kunterera niho haguha avantage. Icyo gihe iyo unteye nkagutsinda, ndahagukura kugira ngo utazongera kuhakoresha kuntera. Ubwo ngubwo ukagenda nawe utakaza. Nuko Tshisekedi yagiye atakaza, M23 igenda ifata ahantu hanini. Ubwo reaction ya international community ni yihe? Reaction ya international community, kubera M23 gutsinda, ntibabona M23 ikibazo bagihinduye icy'u Rwanda. Mukurikirane neza ukuntu ikibazo cyaje guhinduka icy'u Rwanda. Iki kibazo cya M23 ntikigeze kiba icy'u Rwanda, ariko ku ngufu bagihinduye icy'u Rwanda. Bakigira cyo n'uyu munsi iyo bafata ibihano, haba mu banyamerika, haba mu European Union, iyo bafata ibihano, bafata ibihano nkaho ari ikibazo cy'u Rwanda. Bakigize ikibazo cy'u Rwanda ku ngufu, kandi u Rwanda ari rwo rwaterwaga, ari rwo ruhagaze ku mipaka yarwo kugira ngo rudaterwa. M23 kugira imbaraga byabaye icyaha ku Rwanda. Ku bwabo ntabwo M23 ikwiye kugira imbaraga. Wavuga ikibazo cya FDLR bakagitrivializinga, bakashaka kucyoroshya. Gushaka kucyoroshya no kugira ngo kigumeho. Kigumo FDLR yafashwe nk'igikangisho ku Rwanda. Yafashwe nk'igikangisho na international community ntishaka ko FDLR ivaho, kuko nicyo cyonyine baba bafite. Ni nk'umuntu afite imbwa y'inkare mu rupango, washaka abantu ko badaca imbere yawe ukagumushumuriza wire kuri bakanga. So FDLR yabaye igikangisho. International community irayipreserving, irayiproteja kugira ngo bahore bayishumuriza u Rwanda ruhore rucecetse. So byageze aho rero Kongo imaze kurushwa imbaraga irushwa imbaraga na M23, itangira ikibazo ku cyiti cy'u Rwanda. International community kuko nayo yabigizemo uruhare, nayo ikibazo cyiti cy'u Rwanda. Ubwo habaho pressure z'uko abantu bakwiye kumvikana. Kongo n'u Rwanda bati nimwumvikane, bashyiraho inzira ebyiri. Inzira ya mbere ni iriya nzira ya Nairobi process ireba M23 na Kongo. Inzira ya kabiri ni Rwanda process ireba icyo u Rwanda rupfa na Kongo. Icyo u Rwanda rupfa na Kongo ni kimwe, ni FDLR, ni no kurutera, no gukoresha FDLR no kurutera. So imishyikirano rero irakomeza kugeza ubu. Ejo bundi mu kwezi kwa 12 tariki 14 bijya guhagarara, hari hamaze kuba inama inshuro 7 muri Angola, muri Rwanda, biyobowe na perezida wa Angola. Noneho u Rwanda rukavuga ruti ikibazo cya Kongo cya M23 bakitiriye u Rwanda, ntabwo twavugana na Kongo itarangiza ikibazo cyayo na M23 kitwitirirwa, nibakirangize.
Kongo iti ntabwo mvugana na M23 ndavugana n'u Rwanda, naho Kongo mu myumvire yayo nta M23 ibaho, nta M23 b'abakongomani babaho, ni abanyarwanda. Nivugana n'u Rwanda ikibazo cya M23 kiraba kirangiye, kuko M23 n'u Rwanda n'ubu ntibarabemera ko ari abakongomani. Aho ngaho niho ikibazo gikomereye cyane. So ni naho imishyikirano ya Nairobi yahagarariye ngo perezida wacu ntiyagiyeyo kwifotoza gusa, nta kindi cyari kumujyanayo, kuko mu gihe ikibazo cya M23 cyari cyaraganiriwe muri izo nshuro 7 zose, byagera ku itariki 14 z'ukwa 12 2024 Kongo ikanga ngo ntiyavugana na M23. Ubwo u Rwanda ntacyo rwari kugiye gukora, kuko abakongo bumvaga kuvugana n'u Rwanda bihagije, bidakeneye kuvugana na M23 nkaho itabaho. So ubwo rero bihagararira aho ngaho, amahanga arahaguruka ngo u Rwanda yarwaciye ibintu, ngo ntirwagiye perezida ntiyagiye muri Angola, kandi ntacyo yajyaga gukora muri Angola mu gihe Kongo itemera kuvugana n'abantu bayo, ahubwo ikumva ko kuvugira muri twebwe ariko kuvugira muri kuvugana na M23. So ibyo rero byarahagaze. M23 Tshisekedi akomeza kugaba ibitero. Tshisekedi yakoresheje imbaraga nyinshi cyane, yakoresheje imbaraga, ntimushobora kumva imbaraga Tshisekedi yakoresheje, yibaza ngo ararasa M23 nayirangiza akomeza arase n'u Rwanda. Ubwo turavuga nka FRDC yonyine ntabwo iri hasi y'ibihumbi 100. FRDC yabaye mobilized iki gihe cyose, ntabwo yajya hasi y'ibihumbi 100. Kuba bigaragara ku rugamba icyo ni ikindi kibazo, ariko kubumobiliza bikaza byarageze hafi y'ibihumbi 100. Abakongo kubazanye bose siko bajya ku rugamba, siko bajya ku rugamba. Hari abakuramo imyenda bakambara ingutiya z'abagore bakihisha, hari abagera gute, abagera ku rugamba ntabwo ariko bangana, ariko bose, ariko abamobilijwe ni hafi y'ibihumbi 100. Washyiraho SAMIDRC ibihumbi 4,800, washyiraho mercenaries bavugaga 800, washyiraho FDLR ihorere hagati y'ibihumbi 2 na 3. Abarundi bohereje batayo 19, batayo imwe ibamo 600, bohereje batayo 19. Ubwo utashyizemo imitwe y'imbonakuri. Wazarendo ntabwo bari hasi y'ibihumbi 50. Murumva ibyo bintu byose uko bingana. Washyiraho ibikoresho bya gisirikare byazanwaga na SAMIDRC, indege zarashombaga buri munsi, wibazaga ikibuga cya Goma wibazaga ko ari Gatwick yo mu Bwongereza, kuko indege yabaga imanuka indi izamuka gutyo. Ibikoresho byinshi cyane mwarabyiboneye ibyafatiwe hariya. Biriya ntabwo ari ibikoresho byo kurwana na M23, ni ibikoresho byagomba kurasa u Rwanda. Naho byari biri, naho byarebaga na positioning yabyo ni hariya ibirometero 4-5 ku mupaka w'u Rwanda, kuri airport, byose bireba mu Rwanda. Ibibunda bya rutura byinshi cyane, ubona ibirasa ibirometero 50, ibirasa ibirometero 20, ibirasa ibirometero bingahe, amoko yose atandukanye, ariko byose byabapfanye ubusa, byahindutse ubusa. M23 kubera ko ifite ikirwanira kandi Tshisekedi akayiteza umurindi, na international community kayiteza umurindi. Uko international community ibangamira itumva ikibazo cyayo, ni nakurushaho kugira ubukana. Buri umuntu yarwanira ukuri agira imbaraga nyinshi cyane. Iriya ideology ya genocide bakoze ku mugaragaro, ubonye list y'abantu y'abayobozi ba Kongo, ubonye list y'abayobozi ba Kongo bahamagariraga ubwicanyi ku maradiyo, ku mavideo bifata ku mugaragaro, bahamagara abakongomani ngo bice barye abatutsi. List ni ndende cyane, igeze nk'abantu 60, ariko nta numwe muri abo ngabo, nta numwe international community ira sanctioning, nta numwe. Kandi ibyo bahamagariraga abantu kwica abantu barabikoze.
barabikoze abantu baratwitswe bagatwikwa mu makara mu mapine bakabarya kuri za video birahari bakabica bakabatema abantu barapfuye nk'ubu mu maprizo ya Kongo yonyine abatutsi barimo bafunzwe barenze 500 ariko nta muryango n'umwe mpuzamahanga ushobora kubaza nta n'umwe urigero ubibaza unabivuga nta ubivuga n'umwe barabiceceka ariko agatoke bakagatunga u Rwanda gusa ubwo rero M23 ibyo byose icyo gikoalisho ni cyose sinzi ko mukibuka neza ngira ngo nsubiremo mbari hari FARDC hari FDLR hari mercenaries hari abarundi hari samdiara sigizwe n'ibihugu bitatu hari wazarendo ibyo byose M23 irabyirukankana ibifatana Bukavu ibifatana Goma ibifatana Sake ikibazo noneho mu miryango mpuzamahanga kikaba ngo M23 irakura he imbaraga zo gufataho hose imbaraga irazikura muri mu burenganzira bwabo irabikura mu kababari ifite irazikura mu gutereranywa mu gihe batereranye irazikura mu uko bari badafite icyo barwanira so Goma rero imaze gufatwa na Bukavu imaze gufatwa imiryango mpuzamahanga irasakuza ubu noneho ikibazo ntikikire mu 23 ikibazo kibu Rwanda bashyira ku Rwanda uruhare rwabo bararwirengagiza n'ibyo ngibi barimo ngo by'ibihano by'ibiki ariko ikibazo cyo kigomba kumvikana kigomba gukemuka once and for all ibyo bita once and for all iki kibazo kimaze inshuro 5 navuze 9 9 8 2006 9 2012 2023 kigaruka ubu iki nicyo gihe cyuko gikuye kurangira burundu abantu bakemera bakajya mu mizi yacyo bakareba ikigitera bakakiganira bakakirangiza ubu rero kubera ko izi regional blocks ebyiri East African Community na SADC zisanze muri iki kibazo SADC SAMDRC ni ingabo za SADC habaye icyemezo cyuko izi regional blocks zombi zihurira Dar es Salaam SADC na East African Community bemeranya ko bagiye guhuza hari byo bemeranyije icyambere imirwano ihagarare imirwano kubanza guhagarara icyakabiri ba chef d'état major ba East African Community na SADC bakajya kuri tere bakabanza bagahura bakajya kuri tere bakareba ko imirwano ihagaze ikindi kureba umutekano w'abaturage n'ibyabafasha ko bibageraho so ibyo byose rero no gushyiraho abahuza bashya bya bindi Perezida Uhuru yari afite Nairobi process Perezida Wangora afite Rwanda process zombi zidahuza ubu ngubu bemeranyije ko Nairobi process na Rwanda process zihuzwa ikabimwe ndetse n'abahuzwa bakiyongera abahuza bakiyongera ubu babongereye twabonye bongeramo abandi amaraso mashya bongeyemo Perezida Obasanjo wari Perezida wa Nigeria bongeyemo wari Prime Minister wa Ethiopia Desalegn bongeyemo na Uhuru nawe yagumyemo wenda abo batatu nibashyira hamwe bagahuza bakumva ikibazo cya DRC na M23 n'ikibazo cy'u Rwanda nacyo kigakemuka turibaza ko biza kugira icyo bitanga ariko mwumve ko mu gihe akarere ka Afurika ndetse na African Union yumva ikagezwaho ibyavuye mu ihuriro rya East African Community na SADC
bakabiha umugisha, African Union ikabiha umugisha ikavuga ngo bikomeze ikibazo bagikemure politikare, amahanga yo international community yo yafashe yindi nzira, yo irashakira u Rwanda ibihano. Uko ushakira u Rwanda ibihano ni ukuvuga ko Tshisekedi niyumva ko u Rwanda rushakirwa ibihano na bya biganiro ntazabijyamo, ntabyo azajyamo, ntabyo azitabira, kubera ko the international community yo iramushyigikiye. Ariko buriya international community kireba niki? International community ni ibihugu. International community irareba amabuye y'agaciro. Tshisekedi aririrwayo arababwira ati ndabaha ibyo mukeneye byose, ndabaha amabuye y'agaciro, mwebwe ni mukandamiza u Rwanda gusa nta kindi, ni murega u Rwanda, ni musanctioning u Rwanda. Ariko aya mabuye y'agaciro bazayarwaniramo bose, uragira ngo bazayagiranamwe amahoro? Bose barayashaka, ari abanyamerika barayashaka, abashinwa bayagezemo kera, bazayarwaniramo still, nta gishya kiri, nta gishya bazazana. So ubu rero international community iracyakora the same mistakes yakoze n'ikindi gihe. Jewe ikibazo cya Kongo kutarangira, ikibazo cya Kongo kutarangira kuva cyatangira, uruhare 80% na amanyanga ya East Africa ya international community. International community ifite mu ruhare rukomeye cyane, kubera ko kandi si ukuvuga ko ibitazi ukuri bikuzi, ariko barakwirengagiza, bakwirengagiza nkatwe rero nk'abanyarwanda, nk'abadepite. Abadepite ibi byose ntabwo ndi umutwe wa politike, ariko genda bafata nk'abadepite mwese, ni inteko yacu n'abavugizi n'abakuriye imitwe ya politiki. Ibyo ari byose buri mutwe wa politiki ufite abadepite, ufite inteko, niyo duhuriraho, tukongera tugahurira muri guverinoma. Uko duhurira muri guverinoma rero tugahurira no mu nteko, ni ukuvuga ko tugomba gusobanukirwa urugamba uko rumeze. Icya kabiri, tugomba guharanira kwigira, kuko abo bose icyo bakangisha ni imfashanyo zabo niki. So twebwe rero dukwiye kureba ibyo dukora byose tukabasara tugamije kwigira. Niba proje zihari zirakorwa neza, ubuhinzi burakorwa neza, ibicuruzwa biracuruzwa neza, turi mu nzira nziza kugira ngo tugane mu kwigira, aho guhora gusa buri gihe tugaraguzwa agati. So kwigira nicyo cyonyine, niyo ntwaro dufite. Kwigira niyo ntwaro dufite. Ndibaza ko ibyinshi mbivuze, ngira ngo ahasigaye wenda twasubiza ibibazo cyangwa se tukumva n'ibitekerezo. Murakoze.